ntakubeshya ubwiza buguteye bwakumejejeho igikundiro cyera urukundo nsarura nkubonamo ahazaza musumba undutira urukerereza. Kera nasekaga abantu bahana amasezerano nk'aya, sinumvaga ko umunsi umwe njye n'umuntu wavutse mu rundi rugo tuzabana. Icara utuze mukundwa waranyuze. Nyange yera. Yewe zuba rirasa ngasusuruka, museke useseka nkenda kuguruka. Iyi ni nyemvugo si nyandiko, ndahiriye kuzakuzuza umuneza, umutima nkawuzuza amahoro, keza ugahorana ubuhoro. Kiza urutoki ku ijosi ndemeye, ndasaba rugira ngo azaturinde, iteka niteka urutoki ku rundi. Harakabaho itariki waje ku isi, kuko wambereye urugero disi. Ni wowe mpamvu yo guseka kwanjye, iyaba uzi iyo tutari kumwe ukuntu ngukumbura. Iyaba uzi ko iyo mfunze amaso nta kindi ndeba uretse ishusho yawe. Iyaba uzi uburyo nta kindi kintu mba nshaka kumva mu matwi yanjye uretse ijwi ryawe. Kereka ubonye nk'uko ubaza Imana, yaguhamiriza ko nta zindi ntekerezo ngira. Buri minota 5 ndi njyenyine nkina ubutumwa bw'amajwi wagiye unyoherereza useka, cyangwa ka karirimbo wagiye ukunda kuntora mu minsi iheruka. Ndazamo amajwi yako buri uko ngiye gusinzira ngo gatume nza kurota turi kumwe. Nasenze Imana nshinze amavi ngo iminsi yo kubana ubudatana izashyike. None disi kuva iri joro turasasa bumwe rubavu rwanjye. Uramutse umbwiye ko utankunda, napfa nishwe n'inzara n'umunaniro kuko ntarya ngo bimanuke kandi ntanatora agatotsi. Iyaba uzi ibyifuzo ngirira urugo rwacu twembi. Winjiranye ifumba y'ubuzima, ndi kumwe nawe ndabugira. Cya gihe unsanga ndahaga, iminsi yambereye bucyana, uhera gufata iya mbere. Urukundo runyambika nk'akanigi, kunkunda uko ndurabihiga, riba nzavoma nkanarisoma. Naribajije nti kuki ubundi utaje kare, ko wandyoheye kurusha ubuki. Nyange yera wansanganye icyasha cy'abambabaje mu rukundo hambere, umucunguzi warwo uranyiyereka, diyama niboneye urahashyika. Sinibuka neza umubare w'iminsi tumaze dukundana, ariko niy'ibyishimo. Waje uri imvura mu butayu, nta cyantera ubwoba ndi kumwe nawe. Nawe ubwawe bushira uramfite, nijoro nzari guhindurira amanywa. Turi kumwe agatwenge kazaturanga, abazagira ishyari bizabacanga. Nzaba agataramore nk'umurikiye, intambwe yawe nyikurikire. Amarira y'agahinda nyabikire, amarira y'ibyishimo tuyarire. Ndakwibuka umunsi waje ungana, nigunze umwijima warantashye. Rumuri rwanjye urabagirana, maze unsibaho guca umutima. Utanga umuseke kunsekera, kwitsa imitima urabimvura. Ndacya ex banyanze baza biruka, ntimuramenye nisangiye marayika. Ndacinya akadiho ndagufite, nzajya mbyuka ngusoma. Ubudasa mu rukundo si ubwo ugura, ariko nyegera nongere nguhobere. Nzagutetesha bizira ikizinga, nzagutonesha nziga z'imiringa. Kuko wangize urwererane, ndasonga mbere sinyimirana. Nta kabuza woherejwe n'Imana. Usa n'akazuba wansabije umunezero, nibambaza inyenyeri imurikira. Sinzashidikanya byo kurya iminwa, uburanga bw'uburusha kanuma. Sine narora ngahetura umwaka, habaye nta kwezi guhari mu ijoro waboneshereza abantu. Mu cyumba cyanjye hari hamanitse udufoto twawe rukundo rw'ubuzima. Naduteragaho akajisho nkamwenyura, none birabaye ngiye kukuba iruhande. Aho utazansiga ntazagusiga bwiza. Nibaza niba hari uwahiriwe nkanjye, kwibanira na marayika ndi hano ku isi. Amajoro maremare yawe wenyine abaye umugani, inshuti za gisore nanjye ndazitaye. Guhora n'uwo nkunda iruhande sinari mbizi, ariko uburyo nzakwitaho ubwo ndabuzi. Agatoki ku kandi mu nzira dutanye ibirori, amatage yadutanya ntakabeho. Yewe ubanza ntahumeka ntagufite n'impamo. Wampaye ibyiza ndabifite, twe ntituri nk'abandi kuko ntituzahindurwa n'ibihe. Uko nzakwitaho mfite 30 nanafite 70, bizaba bikiri gutyo. Ngabire Rurema yangabiye, watumye ndekana n'ibiguruka. Kuko wabyemeye nawe nzakwitura, umuneza kuri wowe ntuzabura. Tuzajya tubyuka ducirana udusiri, twibuke no kujya twisengera. Burya Imana niyo yarudukomereje, ku mubiri no ku mutima turakeye. Agahinda kashize uhigereye, nakurikiye aka kayira katumye nsezerera amahomvu. Ongera undebe mu maso my love, mu rugo gajo nzagukamira. Kuko waje uri imvura mu butayu, nta cyantera ubwoba ndi kumwe nawe. Nawe ubwawe bushira uramfite, nijoro nzari guhindurira amanywa. Turi kumwe agatwenge kazaturanga, abazagira ishyari bizabacanga. Nzaba agataramure nk'umurikiye, intambwe yawe nyikurikire. Amarira y'agahinda nyabikire, amarira y'ibyishimo tuyarire. Ubu se mvuga iki ndeka iki rukundo, ko mbona utavutse nk'abandi ahari. Kandi uretse no kuba nyampinga, mu nyanja y'imiraba wabaye umusare. Rukingo natewe nkikingira,
isi yose ubu turayimurikiye, amapingu y'urukundo aratuziritse. Mukundwa nugira igitonyanga kirira ryo kubabara gishoka ku matama mpari data azaba yarabyaye imbwa, ntuzabaho na rimwe utesetse, njye nzaguha urukundo rwengetse, kuko wampaye uburyohe nk'ubw'inkeri, ntiwatuma hari untera umugeri. Ni iki kindi se kandi nakunganya muderi, nambara nkaberwa nkitwa ingeri. Hari akabaho itariki waje ku isi, kuko wambereye urugero disi. Mutima nzaba isoko ikumara inyota, nzacana akariro uhore wota, aho kukubura nakwitera inkota. Zana urutoki wongere unkore ku musaya numve ko ntarimo ndota. Yo ndabibona biri kuba byanyabyo mukunzi, dore nakwambitse impeta y'uruziga kuri mukuru wa meme. Igitego mu bakobwa uramuritse, iwanjye amata ku ruhimbi arateretse, hejuru icyo nzi cyo turayasoma. Uri akarabo gahumura neza, uri akazuba karashe neza, uri akanyange k'amababa meza. Nzagutuza mu busitani bwiza, mu muryango iwacu baratangaye, ngo nagukuye he kutankwiye, nanjye n'Imana yarabishimye. None reka dufatire ijoro turigire iryacu, amarangamutima dutwara tugeze ahashaka. Mwese mwabutashye nabageneye ubutumwa, nguyu isimbi risumba amasambu, uburanga yabugabiye na rugira, n'ubugwaneza budashira. Ndahiriye imbere yanyu ko atazashavura, turi mu marira nzamugokera, gucya kwiwe nzabigira inshingano, n'inzozi zisibana mu bitotsi byanjye pe. Umunsi w'amateka waduteguriwe, wo gufatanya umubiri n'umutima byanjye n'ibye, kuko ari urusaro yisanga iwanjye asusuruke. Ijuru ritoya narikoreye inyigo turyubake ku isi, ababyeyi nibavuza impundu, aho twavuye ntituzasubirayo. Yari inkumi ndi umusore, ariko ubu tubaye umugabo n'umugore. Iterambere mu rugo naryo ni imigabo, tubaye rumuri turi abatsinzi. Isengesho ryacu Imana iraryumva, ndarora hazaza huje uburanga, ndabona urwacu rurabagirana, rwatumye isi yose ica umugani. Mu myaka 1000 iri imbere biga inkuru y'uko twakundanye mu mateka, kandi tubaye icyitegererezo cy'urukundo mu nkundo zose zigeze ziba hano ku isi. Mukundwa itaba karame, mukunzi uri njye ndi wowe, turi umwe ntitukiri babiri, reka tubikore. Yewe zuba rirasa ngasusuruka, watwaye umutima untuye mu mubiri rukundo, kuko waje uri imvura mu butayu. Nta cyantera ubwoba ndi kumwe nawe, nawe ubwawe bushira uramfite. Nijoro nzari guhindurira amanywa, turi kumwe agatwenge kazaturanga. Abazagira ishyari bizabacanga, nzaba agataramure nk'umurikiye, intambwe yawe nyikurikire. Amarira y'agahinda nyabikire, amarira y'ibyishimo tuyarire, kuko buri gutera k'umutima wanjye mba ntekereza urukundo rwacu. Wowe uri isoko nsomaho ngashyira icyaka, harashyitse ngo tubibe imbuto itazarumba rebero, ngo urukundo turugire umukenyero, ibyishimo tubigira umwitero. Ndagukunda mukunzi wanjye, matama y'itoto mutuzo mfite tunga, jya utambuka utuje tubaye umwiteka. Gusa nkubeshye navuga ko njye ubwanjye nkwiye kukuvuga ngo nguheture, urenze abatuye isi yose nigeze kubonesha amaso. Imana yaguhanze yaragutatse, mbeho guza ntazahwema gukunda. Ndakureba mu maso nkabona uko bwiza bw'amashira yasaga, ukanyibutsa kera inyange muhorakeye, wamwenyura umutima wanjye ugatuza. None iz'urwunge zituvugirizwe mu misozi n'ibisiza, kuko ntagitinya guhamya kuri ubuziraherezo. Ndinde wo kwanga kubana na marayika ku isi abandi baba mu ijuru. Rebero rirorana uburame, murasire wirabye ubugiri, kirenga arambiro ry'indoro. Uwareba urwo ruhanga bwakwira, iheru rizira kukuronsa. Shashi ishinguye gikesha, ceri ishibukanye uburanga, hogoza tuzasangira byose. Gati gatoshye nk'ak'umugezi, katajya gateshuka na gatoya, gatego gakoni k'abakobwa, nakureba ngaca umutaga. Nuba uri kure nzaba akanyoni, nguruke nguheke ya nta dusoni, nubishaka ngucire n'utugani. Mu mwijima nzakubera imboni, ahanyerera nzakubera inkoni. Ntakubeshye, ubwiza buguteye bwakumejejeho igikundiro cyera urukundo nsarura. Mubonamo ahazaza ntusumba undutira urukerereza. Kera nasekaga abantu bahana amasezerano nk'aya, sinumvaga ko umunsi umwe njye n'umuntu wavutse mu rundi rugo tuzabana. None icara utuze mukundwa waranyuze, nyange yera, ijuru rito nzarigutuzamo disi. Nzaguha paradizo turi hano ku isi, kubera ko ngukunda.